uriya gukubita ni kimwe no gusezerana ni kindi ariko se uwakubiswe kuba usezeye bivuze iki kuba kubiswe icyo ngiye cyo ni nacyo kintu gikomeye cyane izo ngizo ni ingero turi gutanga ariko mwagiye mwumva za Kayonza mwagiye mwumva Rulindo mwagiye mwumva Gicumbi aho bamwe mu baturage bavuze bati turakubitwa mwumvise no mu makuru noneho ya hafi anga ko kubitura biganira duhere ku ngero za hafi hari Karongi aho umuturage naho ashinja Gitifu kumukubita bitewe nuko ngatuye muri Nyakatsi ndeza akamutegeka kwisenya inzu yagiye muri mudasobwa nubwo Gitifu avuga ati umuturage ntago namukubise ariko ibivugwa no umuturage n'abaturanyi bibagaragaza yuko yakubiswe aha ngaha rero wabyitegereza ubundi ibintu bijyanye no kuvanga umuntu arayobuza igiti cyangwa arayobuza inkoni ntago mu mategeko y'u Rwanda ntago byanditse ahubwo abayobozi babasaba kwegera abaturage bakabafasha mu guhindura imyumvire kandi bakabakemura ariko nanone kuko hari naho twagiye twumva abaturage nabo Alphonse mu bihe byashize bakurikira nko gukubita abayobozi wagiye ubyumva nko mu karere ka Ngoma twigeze no kugarukaho kuri iyo nkuru ibi rero mwebwe murabibona gute kuko ibi ngi burabibona ukumva ngo umuyobozi yakubise umuturage bikamara nyuma y'amezi abiri ukumva ngo nanone ngo umuyobozi yakubise umuturage nyuma y'amezi atatu rano ukumva ngo umuyobozi yakubise umuturage kandi impanuro zituruka ku bayobozi zihora zitangwa navuga ku buyobozi bwo hejuru ko nta muyobozi wemerewe kwihanira ibi rero wabyitegereza ugasanga ni ikibazo reka wenda duhere hariya mu karere ka Ngororero urabizi aho abaturage bavuze bati rwose barataka bati twakubiswe yewe na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu anyarukirayo mu cyumweru gishize kugira ngo ajye kureba icyo kibazo niba bimeze gutyo kuko niba bihari kandi abaturage ngira ngo baranabimuhamirije nk'uko tuza no kubyiyumvira Ni nyuma yuko umuturage uzwi nka Mutarutinya Evariste utuye mu murenge wa Mukarange akagari ka Mutarama umudugudu wa Murara abaturage baho bavugaga ko bababajwe ni hoterwa rye yaba yarakoze iki umugabo yaba yarishe umuntu kugira ngo nawe bashaka kumukurikiza uwo muntu nyuma yaho uyu muturage Mutarutinya Evariste nari musanze kwa muganga nyuma yo kuhoherezwa na polisi ya Gicumbi amapingu haza goronome w'umurenge aramaze ngo kuki batwitse ibiti nta cyemezo ngo turagucibwe 55 mitambyemera n'ubu ejo leta ikebyira umugore wanjye yabyishyuye kugira ngo narure n'amakara nibwo bahise bankurikiranaho kuvuga ko ncuruza Kanyanga ndababwira ni kuva nava muri transit seta Kanyanga ntabwo ntongera kwicuruza barankubita mvuze induru haburu n'untabara ubwo nakubiswe na daso ebyiri n'ingera gutabara imwe na leta civile nibo banugonoye gucya bankubitisha insinga z'amashanyarazi urabona hano ku rutoki urwara rwavuyemo ubwo nari ndi mu mapingu nziritse urabona naho amapingu yandiriye baje gufata amaguru bayahanika hejuru bakajya bakubita munsi no hejuru insinga z'amashanyarazi ngeze aho mbasaba imbabazi barazinyima nabemereye 5,000 kugira ngo bande kuhe barekera aho ngaho banjyana ku murindi ngeze ahantu bita mukebe ndananirwe za Gitifu w'umurenge abaraje aranuhanjyana ku murindi twaje kuvugana na Rugenera Auguste n'Etat Civile w'uyu murenge bivuze ushinzwe irangamimerere muri murenge wa Mukarange aho byavuga ko yakubitiwe mu biro bye none hari abarwanya bikomeye abariho baza kumukubitira nabo barimo kwitabara aza gukomereka ku maboko no ku maguru uko te ntabwo yigeze kwitirwa mu biro wawe ntabwo yigeze yinjira muretse no kwakubitirwa ntabwo yigeze yinjira mu biro wanyu kuri uyu muturage bivugwa ko yakubiswe saa 3 za mu gitondo kwa mbere y'iki cyumweru turimo ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi bavuze ko batari bakamenye ihohoterwa ry'uyu muturage Evariste nyuma yuko polisi ya Gicumbi yohereza uyu muturage ku bitaro bikuru bya Gicumbi twavuganye n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru Superintendent Semungu Christophe atubwira ko hagikorwa iperereza nuko bikiri mu iperereza ntabwo twari twamenya ukuri kwabyo ariko icyo twihutiye ni ukugira ngo abanze ajye kwa muganga yivuze Superintendent Semungu akavuga kandi ko nyuma y'iperereza itegeko rizakurikizwa twagereza Jean Bosco ku bwa Radio Flash FM mu karere ka Gicumbi mu ntara y'amajyaruguru uyu ni umwe wo mu murenge wa Kaniga muri aka karere ka Gicumbi usaba ubufasha mu itangazamakuru kugira ngo hagabanywe umuvuduko w'abayobozi b'inzego z'ibanze bafite mu gukubita abaturage babasaba kuzuza no gutanga mitiweli ku batarabyubahiriza
nyuma yaha Radio Flash FM yavuganye nabo mu kagari ka Rukurura umudugudu wa Kabare havugwa bikabije gukubitwa dore ko bamwe bagaragaza n'imibyimbe y'inkoni ndetse n'ibindi bikomere bamajije ngo kingura no kunzu ngira ngo narufunguzo mfite ari kanshira mimpe mbaza abana urufunguzo ruri he urufunguzo bararuzana ajya mu nzu n'ibitanda barabyerura dusaka badushira hanze barankubita ngo mpaka kugeza ari ubuzanire mituweli barankubita barankubita maze dore amaguru yose uko ari umukara hose ni inkoni nahangaha zose ni inkoni bakubisha kangaka karameneka do bara ukubise ayika turika kokanya yamora ngo nabwo natanze mituweli baje mu nzu buriri barereza amasaka bashira hanze ivyo byose nari mu nzu kuri parafona nahapfuye mbese iyo bamfata nje bari kunyeke binjiye mu nzu bashaka amasaka yo kugurisha pesa 11 zo mu gitondo yanjanye ntambaye ikariso gusa nuko mukamusoni Bernadette executive w'akagari ka Rukurura muri umurenge wa Kaniga waruyoboye iyi team akimara kumenya ko itangazamakuru rya musuye ntiyabonetse haba no ku murongo wa telefone mvuye kure Alexandre n'umuyobozi wa karere ka Gicumbi icyo kibazo uzanye ntabwo ndakimenya mu byukuri kuko nta muyobozi urakimbwira ndetse n'abaturage abo bavuga bahohotewe ntabwo barabimbwira ndaza kugikurikirana mfata nubwo uyu muyobozi wa karere ka Gicumbi mvuye kure Alexandre avuga gutya bamwe mu bayobozi b'inzego zibanze bavuga ko ari amabwiriza bahawe mu nama iheruka yabereye ku karere irebana na mituweli yari yitabiriwe n'abayobozi b'utugari uyu akaba ari umwe wari wayitabiriye tutashatse ko amazina ye atangazwa ku mpamvu z'umutekano we dusanga abo n'akagari ka Nyarwambo abantu bose bari kuri 20% mu nama ku karere y'abayobozi b'utugari baragiye mu mushyire n'imbaraga bose bashatse kuvuga iki kubitwa no guhoterwa kurenge wa Kaniga si kuri inshuro gusa ahasiga bakuru rimwe rikagenda rikuragara nanze nise uranshaka wiki ako kanya ahita afata inkoni ahita ayimubita ahangaha y'igikanu arongera nkubita abazi kuti ngo bakukwaje ngo umutarizo wawe akagenda ari kugamba ngo amutaze tubyo cyose aka 11 bari bageze mu rugo twagira Yesu Jean Bosco ku bwa Radio Flash FM mu karere ka Gicumbi.